abaduteze amatwi mwiriwe ku bufatanye na komisiyo y'igihugu y'umwe n'ubwiyunge umushinga duhuze wa Alert International n'abafatanyabikorwa babo aribo Ajiproto Jijukirwa na ARCT Ruhuka ku nkunga ya USAID babateguriye ikinamico shiri impumu mugiye kumva muri aka kanya nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda umwe n'ubwiyunge n'icyerekezo abanyarwanda bahisemo kugira ngo bagere ku mahoro n'amajyambere arambye ibi bigashimangirwa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda nubwo kurwanya amacakubiri n'ivangura iryo ariyo ryose no kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge ari inshingano ya buri munyarwanda haracyagaragara inzitizi zitandukanye zikoma mu gukora gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge mu rwego rwo gutanga umusanzu wawo mu bumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda umuryango Alert International ubinyujije mu mushinga duhuze ugamije kwimakaza umuco w'amahoro ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda cyane cyane mu rubyiruko wabateguriye ikinamico shiri impumu muri ikinamico muri yumvira urugendo rw'umwe n'ubwiyunge rw'abatuye imisozi yabwira amahoro n'inyamitavu nuko bakomeza kugenda bakemura imbogamizi bahura nazo mu buzima bwabo bwa buri munsi duherukana mu gice cy'8 iki kinamico shiri impumu aho amahoro yagaragazaga ibimenyetso by'umuntu utwite ese yindi zabiyande reka mbare kimukurikira igice cy'9 iki kinamico shiri impumu kunsubiza unde magatima umbwira yuko turara tubonanye karame muraho muraho papa gate kuragiye hene gasozi ufundira karema k'igikoni muzayibona gutera Ewe papa gate se na ubwo turabona ibyo nabivamo nakahirire ne nkwahirire nka koko ariko abana bo murasetsa rwose niko karingane nuzu ko itungo rigufira ifashwa neza ritanga umusaruro ndetse ukabagera no kuri ya nkuvuga uzazubakira ikiraro mu rugo rwose byagiye bafasha mukaje mubona gafumbire ndabona umaze no kubakagabusha aho nyakwigendera rwema atari rwose ujye uhamubera sibyo iyo namungiriye niyo rwose ndaza kuzubakira ahubwo se bitinda bikuraye ku ishyamba ryacu ritare ryakura aba uravuga wakuri bitisha kandi mwegereye rwose ishyamba rya Foromina uravuga mama muhire se afite ishyamba inahe nyamitavu uzamubwire rwose n'umubyeyi mwiza ntabwo yakwimita ibyo kubaka ikiraro nahereye mubwira papa gate uzi nibyo papa yamukoreye niko shaka ringani bivugira kurigira hino mubaza reka nzizirike papa gate reka nzizirike zitagira uwo zonera nze tuvugane Nikoye urahosha karingani amakuru y'imise ni meza papa gate ahubwo mperutse nibwira amahoro ariko sinakubonye waje mu rugosha kukigatesa tambwiye cyangwa ni yamabanga shayanye yabato ubwo muzamumbwira oya nta birenze da ahubwo nari nje kureba muhire wumva se wageze kwa Foromina oya da ntabwo nagezeho twahuriye mu nzira ahubwo se papa gate wanyuze mu zihe nzira kugira ngo Foromina kubabarire umva rero ushaka umubwire karinganire karame ndakumva izindi nzira nanyuze mu pe uretse gukingura umutima nkemere cyangwa asaba imbabazi z'ibyo nakoze ko numva bitoroshye papa gate none se ahubwo wazanyemerera nkashaka umunsi ukazaduherekeza njye na mama tukajya gusaba imbabazi Foromina mu izina rya papa sinakubwiye ko umaze kuba kagabusha icyo gitekerezo ni cyiza pe nta cyambuza kuguherekeza cyane ko sonya kwigendera rwema buriya ari inshuti yanjye akadasohoka Niko gahu ibyo ni ibicu funyutse mu mupira si wowe mbaza Nimineke ndi kurya ngindi nyifashe mu mupira ngo ni imineke irimo kurya ngo nindi uyifashe muki muri uwo mupira harimo urwina se wataze mu mupira biguhira kunda asa kwa nyibaza kigaceceka kigakomeza kuvubata egera hino mbwire vuba bari amutaye mu mupira babarirama mubabarire nkugize ne ko nkubaza ngo kuyitira kurya ntuhambe Baba ibe watavwaje cucuwe. Urukudidimanga ibiki? Bicere. Ndakigira ngo akira ahubwo akikamira. Nze mbikudahe, mbwira aho ubikuye none aha ntarakuniga ngo upfe. Mbwira aho ubikuye ntakwica aho. Baka neza! Ni mama ere bari bagira ngo irembo baramamagara ngo ninza njimene. Karibwa munda! Karibwa muya baba we! Pesha na babiri! Pesha na babiri! Ariko
se mwana yanje koko. Nawe tatawe sinakubujira kujya kuri uriya mupaka z'umugore wacyo ntaziwe. Uragira ngo azagukurikiza abana be. Reka nze nkwere kuko intama zambarwa. Ngize ibyago Margarita we mfushije ababiri. So sina. Tafuta ngomira. Pasoni. Simbikangwa pfuye hagaze nawe uramukurikije. Uramukurikije. Uramukurikije wagahinda we. Pasoni. Irisisha nora. Have Margarita, have Margarita we. Urakubita umwana nko kubita igisimba. Ibi haraho bikiba koko. Nuko ye. Wowe utayiturutse he? Utayiturutse he? Uhamagawe nande? Uwabandi nihitiraga da? Komeza uhitire. Nuko ameze ku irembo. Numva uvuga ngo pfushije babiri ngira ubwoba ndavuga ngo reka nze ndebe none nsanze ari wowe urimo kumwiyicira. Umva mbese uko mwasaze nishende nuko biza ngo ni marari. Uravuga ibiki Marigari? Ibisazi none se ntusari aha? Hoya da. Nivugiraga kandi ntiwanyuraho umwana hohoterwa ngo uceceke. Ariko akasaha kumirora. None ushinzwe kugenda imidugudu yose urera abana bahohoterwa. Ntuzi ko guhohotera umwana bihanwa n'amategeko. Umva nkubwireza wa. Umva nkubwire wa mugore we. Umwana n'uwanjye namwitwitiye amezi 9. Ntawe ushinzwe kumuntegeka aho rero. Waseka iki? Iyaba wari uzi ko umwana ari uw'igihugu di. Nawe uransekeje udatuma nseka kamino uramuhine. Niko mada. Umva nkubwire rero. Niba nawe uri mu bamurengera. Uzamubwire ko atemerewe kujyaho ntashaka. Uzabimubwire. Ubwo se ni icyo muziza koko? None. Uzi umwana ubwira kabiri gatatu. Wigendaho ntagenda akanga. Akabirengaho koko. Sinzi. Aho hantu umwana yagiye. Bigatuma umukubita inkoni zose zasagutse kuri Yesu. Ni hehe Marigari? Wimbaza menshi gusa menya ko hahari nta kindi. Umbabarire kukwivangira mu buzima da. Gusa umenya ko gukubita umwana kuriya ntabwo ari byiza. Erega inkoni ivuna igufa ntivura ingeso. Gusa igira hino ngira icyo nkubwira. Nigendere da. Ngaho mbwira zawa, gusa hari igihe umwana gutera umujinya. Mana we, sha, ngaho mbwira. Hari igihe agutera umujinya rega nanjye windakarira. Marigarita rero, ibyo ngiye kukubwira, uramenye ntuzanzemo. Uzi ko inkuru yabaye kimomo. Iyo nkuru yabaye kimomo ni bwoko ki zawa? Marigari, uw'amahoro uramuzi? Uravuga uw'amahoro wa nyakwigendera Rwema se? Harya, sinjya numva ngo umugabo we. Yafatanyije n'uwawe gusahura kwa Foromina. Kandi yanze no kwishyura imitungo kandi si ibikango yarishyuye. Ibyo nibyo byari bikuzanye se? Oya da. Urabizi ko Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 tutari mu Rwanda. Erega ababyeyi banjye bahunze muri 59 tuvukiriyo. Natwe dukura batubwira ko aho turi atari iwacu. Burya se mwagize amahirwe zawa kuba mutarabaye muri ibyo bihe. Nubwo mubahirwaga tutari turimo. Ariko ntibyabujije ko ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi zitugeraho. N'umuryango wanjye uzi wa Foromine uvuga ibyo yankoreye. Byagenze bite Marigari? Kuva Simbikangwa yafungurwa yahise amuroga aramutwara. Ubu ni we wagiye kuba umugabo we. Ubu ni we se wa Muhire. None n'abana atangiye kugenda ahera kuri umwe. Ndabona amaherezo nzasigara ndi inshike. Wirenganya Foromina w'abandi Marigari. Ahubwo iyo uvuga uw'amahoro kuko tuzi ko twita Indasimbikangwa. Ugize ngo ikiza wa. Ibyo uvuga wabihagazeho cyangwa ni amazimwe y'abagore? Reka nkureke da. Ndumva udashaka no kubyumva. None si uw'amahoro ajya buri gitoki. Inanasi yewe ndetse ahorayo. Uzi ko bishoboka? Komeza umbwire ngo uteze yombi. Ntabwo nkubesha Marigari. Asigaye ajyayo kumugaragaro nk'uwinjiriwe. Njye mbona asa nk'ushaka kukwihimuraho kuko numvise ngo nawe wabyaye umwana utari uw'igihe yari afunzwe. Reka kunkura mu nkovu zawa. Ndabona ushoboye kwinjira mu buzima bw'abantu bazabigutorera. Haguruka mvira mu rugo ntabwo nagucungishije umugabo wanjye. Nibyo byose waje kumbwira nsanzwe mbizi. Uranyumva neza? Ndavuze ngo iminota ibiri nkubone mu bitugu urengo. Mvira mu rugo! Nyamara! Uzashisho amazimya gusa pu vira muruko ishano mugore w'ubunwa
Habwa nakurindishije umugabo wanje ngo uzanzira mu rugo uzanye kubunwa n'ubutiko. Njye nigeze nkurindisha umugabo. Abagore b'ubu barasaze. Eh? Uruhande abera di? Akasakumiro. Yaba data we, sohokera mu rugo, tujyana! Ndakwiyamya n'undi munsi, wazamutse musaza umanuka ibibaya wambuka imigezi, uzanywe n'amatiku wa mutindi. Ese gate, ubwo wanze kwicara koko? Si ubwo wakwicara ukanywa amata. Ntuzi ko nawe unywa amata ahagaze? Hoya shamuhi, uragira ngo ntinde kandi papa ambwiye ngo nihute. Hoya ntabwo utinda yewe, ahubwo akira amatunyu. Urakoze muhi. Mbega amata aryoshye. Winsetsa nawe kabisa. Ni ukuri mama wawe agira amata meza pe. Gate winsetsa, nese amata n'aya mama cyangwa n'ay'inka? Yewe, erega agira gitereka. Ariko gati, ko nakubwiye ko ngukunda, wagira icyo nsubiza na n'ubu uracyabitekerezaho koko? Umva muhe, nanjye ndagukunda pe. Ariko... Ariko si iki gati, iki? Gati wavuye kwizima nanjye ukankunda by'ukuri koko kuri akarabo ka mpumurira ngatuza, Muhe, ndacyabitekerezaho nzakubwira pe. None se gati? Muhe! Karame mama! Akira nura ye! Mama, iyo umbwira ko uraza wikoreye ibintu bingana gutyo koko, sinari kuza kugutwaza, Nagenze ko ndi bugure ibi byose se muhi. Gate, uraho umwana wa? Yego. Washizeza kudusura. Ese muhi, kutazi Imana iyo ndi mwana. Ese mama muhi, mugira ngo hari uko atagize, ahubwo musanze naringiye. None se ugiye ari uko nje mwana wa? Ubwo se turaganiye. Nzagaruka mama muhi, ndihuta. Papa yarantumye ya nyundo yibagiriwe hano, arashaka gusana ikiraro cy'inka. Ahubwo nzagaruka. Muhi! Karame mama! Reba ya nyundo iri inyuma y'urugi maze uze umuherekeze. Yego kanze nyirebe nihute mama. Mugeze ku irembo. Yego mama, ahubwo bibaye ngombwa nana murenze irembo da. Zawadi yakije umuriro. Abazanye inkuru nshya ivuga ko Simbikangwa ari we wateye indi w'amahoro. Ese nubwo Marigarita amwamaganiye kure bizarangiriraho gusa? Marigarita aramutse asanze inkuru ari impamo se yabyifata amate n'amahane dusanzwe tumuziho? Ntimuzacikwe n'igice cya cumi cy'ikinamico Shira Impumu. Hari icyakunyuze, ufite ikibazo, inama watanga cyangwa igitekerezo, watwandikira ubutumwa bugufi kuri nimero ikurikira: 0785 2 9 2 5 0 1, cyangwa se ukohereza ubutumwa bugufi kuri imeri ikurikira: shirimpumu2020@yahoo.com. mushobora kandi no kudusura ku rubuga rwacu rwa YouTube ari rwo Ikinamico Shira Impumu, ukaba wabasha kumva ikinamico zose zatambutse. Ikinamico Shira Impumu itambuka kuri Radio Rwanda buri wa kane 4:45 mbere y'amakuru y'Ikinyarwanda.